Tujitanya none kandi wikaze ukunda kandi ukurikirana ibiganiro bya Vyama Media. Makuru atandukanye mbagenda kugezaho amakuru avugwa hirya no hino ku isi rwose. Wibakanze subscribe ndabigushimira cyane ariko naho turayikora wayikora uyu mwanya rwose. Uyu munsi rero ni inkuru y'akababaro aho gushakisha abaguriwe n'ikirombe byaje kuba bihagarara rwose. Byaje kuba bihagarara nyuma y'uko ari n'umwe babonye. Nyuma yuko nyine baramaze gucukura hafi metro 70 z'ubujya kuzimu ariko nyine nta kintu na kimwe babona habiyewe na kanunu nta n'igitekerezo cyo kubona umuntu numwe. Guverinoma rero yaje gufata icyemezo irabihagarika. Uti se byaturutse hehe? Ese abaturage barabyishimiye nyine abafite abaho baguye mu cyo kirombe bo baje kuba batangaza iki nyuma yaho guverinoma ifashe icyo cyemezo? Ni inkuru naguteguriye rwose kandi ngiye kukugezaho mu mwuyu mwanya. Ubicyo usabwa fata amasegonda make cyane urabaharitse ijambo subscribe ha kandi biroroshye numara kwakanda nyine ukandi gukazogera umunsi ku munsi uzakira amakuru meza cyane amakuru utasanga handi uretse hano gusa kuri Vyama Media. Ngira ngo nyine yo gutegurira amakuru kandi akana yakugezaho ni Vyama. Guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko nyuma yo kubyemeranywa ho n'ababuriye nyine babo mu kirombe cyakurwagamo mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye nyine kubashakisha birahagaritswe rwose. Umuvugizi wungirije wa guverinoma ari mukuru arinda avuga ko hakozwe ibishoboka byose kugira ngo abo bantu batandatu bagwiriwe n'ikirombe baboneke ariko ngo byabaye ibyusa byose. Nyuma y'iminsi 13 ishize ku wa gatandatu tariki ya 3 Gicurasi 2023 mu nyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Minagri Asumta Ingabire yahuye n'imiryango y'ababuze ababo mu nyine banzura ko ukomeza gucukura byahagarira rwose. Mukuru arinda yahise yandika kuri Twitter agira ati nyine nyuma y'iminsi 13 abo bantu bamaze bashakishwa amahirwe yo kuba bakiriho nayo kandi no gukomeza gucukura aho bageze muri metro 70 mu bujya kuzimu birimo no kwangiza ibidukikije nabyo ni bibi cyane. Anga nyine baratwereka umunyamabanga wa leta nyine yahuye nabo baturage. Umukuru arinda avuga ko babuze ababo bemeje gukora ikiriyo cy'iminsi ibiri kuva tariki ya 3 kugera ku tariki ya 7 Gicurasi 2023 maze kwa kabiri tariki ya 9 Gicurasi 2023 bagakora umuhango wo guhingura gushyira indabo kuri icyo kirombe bikamara nko gushyira kumva rwose bagakora umuhango nk'uwo. Mukarinda yavuze ko guverinoma ihanganishije imiryango yabuze ababo kandi yemeje gukomeza kubaha hafi rwose babahereza ubufasha bw'ibanze. Nicyo bita nyine guverinoma nziza leta nziza rwose yita ku baturage. Urumva ko nyine ababo bafite ababo baburiye ikirombe rwose reka tubihanganishe rwose reka babuze nabo reka tuvuge ngo Imana ibahe iruhuko ridashira. Amarira ni menshi cyane ku banyehuye ndetse n'abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abafite ababo baburiye mu kirombe bo barabogoza amarira cyane barimo amarira atemba ku maso ya buri umwe wese. Ibintu bibi cyane rwose ibintu bitumvikana habe na gato ariko nakundi nyine akatwihanganishije buri umwe we ku matwi y'abantu baburiye ababo mu kirombe kihuye rwose ngira ngo nagiye kugezaho kenshi cyane gashoboka amakuru yose nagiye kugezaho. Inkuru nziza rero no kunguhu yamaze gutabwa muri yombi n'abandi barindwi bose batawe muri yombi ejo kwamenyekana atabwa muri yombe. Ose umuntu yari muntu ki ngo icyo nakubwira nuko rwose yari Riotona rwose niba ari ritadi niba ari Riotona ukiri mu ngabo simbizi gusa nyine yaje kuba atabwa muri yombe rwose. Ubu cyo usabwa hano kunega amatwi kagera ku musozo rwose nkaguha amakuru yose akwese twirimo gushimira cyane abantu 10 baratekwaho ibyaha bifitanye isano n'ikirombe cyayigwiriwe nyine abaturage urwego
urwego nyine rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB watangaje ko rwafunze abantu 10 bakekwaho ibyaha bifitanye isano n'ikirombe cy'amabuye y'agaciro cyagwiriwe abaturage mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye. Rwose umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitieri yatangaje ko abafunzwe ari Lieutenant Major Paul Katabarwa, Maniriho Protais, wa Maria Jacqueline Nkurunziza Gilbert, Hakizimana Eric Nshimiyimana Faustin yakaremye RIB ndetse n'Uwimana Mosa tutibagiwe ndacyayisenga Emmanuel na Matebuka Jean. Dr. Murangira yavuze ko aba bose nyine batuye muri yombi bakekwaho ibyaha bitatu birimo ubwicanyi budaturutse ku bushake nyine gukoresha ububasha bahabwa n'itegeko inyungu bwite no gukora ubucukuzi na ruhushya bafite. Uretse Lieutenant Major Paul Katabarwa, abandi nabazi mu nzego zibanze, abandi nyine bakaba ari abacukura mu kirombe cyagwiriwe abaturage batandatu nk'uko nyine Murangira akomeje abisobanura. Rwose Murangira ati nyine iperereza ry'ibanze rigaragaza ko ibi byaha byatangiye gukorwa mwaka wa 2019 biza gutahurwa aho nyine kirombe gikwiye nyine kigwiriye abantu ku itariki ya 19 mata 2023 abo bantu nyine bacukuraga mu buryo bunyuranyije n'ama tegeko amabuye y'agaciro aho nyine amabuye akaba nyine ataramenyekana ubwoko bwayo ndetse hakaba hagikorwa iperereza. Rwose bikimara kumenyekana ko ikirombe cyaguye kuri abo bantu nyine bikorwa byo kuhashakisha bahise bitangira, ariko ntacyo byatanze kuko byaje gukorwa nyine kubona uko mwa nyine munkokora n'igitega igitaka cyongeye kuri duka. Rwose mu bagabo batandatu bagwiriwe n'ikirombe mu karere ka Huye harimo abanyeshuri batatu bo mu kigo cy'amashuri cya Kinazi n'abagabo babiri bo muri Kinazi n'undi umwe wazanywe na nyiri kirombe. Abakaba bari bamaze iminsi bacukura ayo mabuye mu bijyanye n'ibicukurwa muri icyo kirombe. Abahaturiye bavuga ko batabizi, basobanura ko nyine byapakirwaga nyine mu mifuka kajyanwa ari ijoro. Ubucukuzi bwakorwaga muri iki kirombe bakoraga basimburana, hakaba abakora mu manywa n'abakora nijoro, kandi nyine bose bagatahana amafaranga 2500 yo bayahabwagamo ibyo kurya rwose ku munsi, bagatahana 2000 ariko nyine 500 bakayahabwamo ibyo kurya. Ariko ko rero rwose hapfiriyemo abantu basaga batandatu, ariko nyine numva ko iperereza ry'ibanze ryerekanye ko batatu nabo bagomba gutabwa muri yombi. Ubwira ko nyine yabataye muri yombi uretse Lieutenant Rwarakabije, abandi nyine ni abayobozi bo mu nzego z'ibanze zaho ngaho nyine.